igihe cyashyizweho Uwiteka arakora mumere Imana icyubahiro. Ndashimye cyane umutima w'itariki yanjye wahuje n'uyu munsi
ndabona ngo bazahora ishimwe ngashima Imana. Haleluya. Rero nishimira ko ngejeje magingo aya nyihumye mu mwuka w'abazima, nkiri mu nzu y'Imana, ngikora umurimo w'Imana, kandi numva nkomeye muri njyewe ndi muzima, ndi amahoro n'umuryango wanjye. Amina. Ndashima Imana cyane. Rero Imana yakoze imirimo ikomeye, yakoze imirimo itangaje mu buzima bwacu. Haleluya. Nubwo hatavuzemo ibyago byatubayeho, ibyo nabyo nabishimira Imana. Ijambo ry'Imana ngo bibaho byose duhora dushima, ari ibibi ari byiza. Twapfushije ababyeyi mu muryango, harimo masenge, harimo n'umugore wa data wacu, bapfa mu gihe kimwe gikurikiranye. Nabwo twari turi mu masengesho, biramuhungabanya, ndababara, agahinda, ariko ndashima Imana ko yankomeje umutima. Ibyo byose byari bikomeye, byari ibintu ushobora kuba byavana mu murongo nari ndimo, ariko ndashima Imana ko yafashe umutima ikawukomeza, twese tukabicamo bigacaho, tukaba amahoro. Amina. Ndashima Imana cyane ko yampaye umuryango mwiza. Haleluya. Yampaye inshuti n'abavandimwe barenga ibyo ngibyo, bambera ababyeyi. Amina. Umuryango upfa Mutoni na Mama Mutoni na Bajani, muhereze Imana icyubahiro aho muri. Haleluya. Bambereye byose niho navuga, kuko bambereye umugisha cyane. Ni ukuri muri ibyo byose turabisangira, ari ibyago ari ibyiza, bamba hafi muri byinshi. Rero bambereye inshuti nz'inkoramutima, niyo mpamvu igihe cyose ntajya nanirwa kuba nabashimira. Ni ukuri Imana yo mu ijuru ijya ikomeza kubakomeza, kandi ijya ikomeza kubaha umugisha ko muri inshuti nziza, muri ababyeyi, muri abavandimwe beza. Rero nashima Imana muri byinshi, ariko hamwe no gukomeza kuba hafi yayo no gukora imirimo yayo, Imana izakugezaho n'ibindi. Duheze Imana icyubahiro. Naje kubasuzuma izina rya Yesu. Abatanzi yitwa Mwamikazi Yvonne, undi umwana usanzwe yemera hano. Ikimpagurishije gushima Imana yaraturinze. Imana yararinze n'umuryango wanjye, yarinze mama hari na papa na mama, ariko aho ndi ntandi kumwe na mama. Ndibuka 2018 mama yapfushije umwana, ariwe wamubikira. Murumuna wanjye yarapfuye, ndavuga ngo ntabwo nashobora kujya kumushingura, ariko muri ibyo byose Imana irakomeza umutima wo kwihangana. 2019 papa yarapfuye. Amaze gupfa ndavuga ngo ibi ngibi birarenze. Byari birenze, nari mu gihe cy'ishuri, nagombaga gukora ikizami. Nabibwiye ababyeyi tubana, barambwira ngo ntibyashoboka kujya gushyingura. Kudashyingura papa byambereye igikomere gikomeye, ariko ndihangana. Ndavuga ngo mu buzima bibaho kandi birashoboka. Byari bigoye ku buzima bwanjye, kuko siniyumvaga ko ntashobora gushyingura papa, ariko byarangiye ntagiyeyo. Icyo gihe mu gihembwe cya kabiri nibwo nagombaga gukora ikizami. Ndavuga ngo iki kizami w'Imana ngomba kugikora kandi ngatsinda, nubwo nahuye n'ibibazo. Narize ntuje, ndavuga ngo byose bibaho birashoboka, kandi ngomba kubyizera ko byabayeho gatuza. Naratuje, ndiga, ndihangana. Ibyari byoroshye, ariko nagiye kubona ngo nagatsinze. Nagize amanota meza icyo gihe, nishimye. Navuga ati Imana ni umukozi w'umuhanga. Ababyeyi tubana barambwiraga, ese urashobora kwiga? Bavuga ati ndashoboye kandi ndakomeye. Mama twaravuganaga, avuga ati ihangane, bibaho. Kubura abantu babiri mu myaka ibiri ntabwo byoroshye, kandi abantu b'ingenzi mu buzima. Ariko mama arakomera, arihangana, ubwo buzima arabumenyera. Nubwo bitari byoroshye, ariko Imana yaramurinze. Ubu ngubu ahari tujya tuvugana, kandi ati ndakomeye, kandi ndizera ko nawe aho uri ukomeye kandi umeze neza. Nabanye na sokuru wanjye, yantoje gusenga nkiri muto. Nari umwana
y'imyaka 5 iyo yambwiraga gusigara mu rugo ari ku cyumweru ntabwo nabikundaga kubera ko nari nzi ko mu rusengero habamo ibyiza byinshi. Iyo yambwiraga ngo tujyane narishimaga cyane kuko nabonaga abandi bana ababyeyi bambwira ngo basigare bakemera ariko njye ntabyanga. Sokuru wanjye akambwira ngo uri uw'agaciro mu buzima bwanjye kuko ibyo mbona ufite impano kandi uri uw'agaciro. Yesu yambwiye kwihangana antoza gusenga. Nahoraga nsenga mvuga ngo ningira aho ngera nzafasha umubyeyi wanjye. Tujya tuganira akambwira ngo ibyo ukora byose ibyo wahuye nabyo ndabizi ariko uzige utsinde ndabizi ko uzagera ahakomeye. Ndabashimiye ko mwampaye umwanya wo gushima. Iryo ryari ishimwe ryanjye. Murakoze. tumubwira ngo Yesu araryoshye kuko ugihumeka kandi ibyiza byinshi tumuririmbire. It's her birthday. Hallelujah. Sorry.